mwaramutse neza tubahaye ikaze muri aya makuru yacu muri iki gitondo aho tugiye kugaruka n'ubundi kubikomeje kuba hano muri ubu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho rero ibintu bikomeje kugenda bikomera, ibintu bikaba bikomeje kugenda biba bibi cyane, ndetse ubwoba bukaba bukomeje kugenda buba bwinshi cyane ku bakunzi b'intare za Sarambwe, kubakurikira ibikorwa ndetse banemera ibyo AFC M23 bakora. Ku munsi w'ejo mu kiganiro kibanziriza iki ngira ngo turi mu bambere bababwiye ibyari bimaze gusorwa na Katembo nyuma rero y'umuganda wari umaze kuba umuganda uba buri gihe ku munsi wo kwa gatandatu hano muri ibice biri gukontororwa na M23. Ejo nyuma y'umuganda hano mu mujyi wa Goma uyu mugabo akarafashe umwanya aganiza abaturage, dore ko ni meya w'uyu mujyi wa Goma akaba yarabaganizaga asa naho abamara impungenge, abamara ubwoba ku byari bikomeje kugenda bigaragara kuri izo sosiyo, bigaragara ko abarwanyi b'uyu mutwe wa M23 bari kugenda bava mu bice bigiye bitandukanye, dore ko byanahwihwiswaga ko yewe bashobora no kuza kurekura n'indi mijyi nka Goma n'indi mijyi yose. Abaturage bakaba bafite ubwoba bwo kwisanga bari bonyine, bakaba bahemukirwa na ya mitwe yitwaje intwaro irimo Wazalendo. Katembo akaba yarahumurizaga abaturage bitwagiye tubigaruka ku munsi w'ejo, aho yakoresha amagambo akomeye avuga ko bari gushyira mu ngiro cyangwa se mu bikorwa ibi byo basezeranye cyangwa se amasezerano bafitanye na Kinshasa, aho ngo bagomba kuva mu birometero hafi igera kuri 30 nabo bagasiga ibirometero bigera kuri 30, hagati yabo hakaba zone tampo hakazajyamo ingabo za MONUSCO. Ibi nibyo rero yari yatangaje, byasaga no biri gutanga igisobanuro cyangwa se bitangiye no gusa nibigira forume bigira ishusho, nibura abaturage basa naho batangiye kugenda basubiza gatima mu mpembero. Hadaciyemo amasaha menshi rero hahise hasohoka ikindi twakwita umufiririzo w'amatangazo. Hari ryasowe na Lawrence Kanyuka, hari byavuzwe na Lawrence Kanyuka bisa naho binyomoza mu by'ukuri ibi byari byamaze gushirwa hanze na Katembo meya w'uyu mujyi wa Goma, ndetse na guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru nawe ahita aryungamo. Ibi rero byose byasaga no biri kugenda mu by'ukuri bivuguruzanya, kuko urebye ibyo Lawrence Kanyuka yatangaje, we yagaragazaga ko batari kuva mu bice, we yagaragaza ko ibice barimo batari kubivamo, ahubwo icyo bari gukora ngo bari kugenda basimbuza ingabo cyangwa se bari kugenda babadirisha, babyita kubadirisha, gufata ingabo zimwe ukazivana hano ukahasiga izindi, nicyo bita kuzibadirisha, ni nko kuzigurana kugira ngo zisimburane. Ariko wareba ibyo Kanyuka yatangaje n'ibyo turi kugenda tubona ukabona birahabanye, ahubwo tugasa naho twabererekera cyangwa se twakwemeza ibyatangajwe na meya. Ariko nanone kandi twareba ko uwatangaje ari ufite uburenganzira bwo gutangaza, tukongera tukajya mu rujijo. Wareba ibyo Bahati Musanga Eraso yatangaje, turaza kugenda nabyo tubigarukaho byose nk'uko tubivuga, byo none bigasa no byongera kugusubiza hehe mu cyo twakwita urungabangabo cyangwa se urujijo. Bihagaze bite ariko ubundi byifashe bite izi mpande zombi? Ku ruhande rwa M23 bihagaze bite? Turaje tubyinjiremo muri iki kiganiro cyacu, hanyuma no tuvangura icyo bita irondo n'abajura. Icyo nshatse kuvuga niki, tugiye kubabwira byose uko bihagaze, tugiye kubigarukaho, hanyuma kandi ikindi kirenze kuri icyo tuze kureba icyo bita amacenga akomeye cyane uyu mutwe wa M23 wamaze gutega Kinshasa, ndetse nibareba nabi Kinshasa bashobora kuza kukwisanga baguye muri uyu mutego, ndetse bigasa naho bihita binarangiza neza ubutegetsi bwa Kisekedi. Bihagaze bite? Turaza kubyinjiramo, hanyuma turaza kugaruka kuri Neva arimo arashyira igitutu cyane kuri Kinshasa cyangwa se kuri Kisekedi, ati tugomba gufatiranya hakiri kare cyane izi ngabo zigihuzaguritse zikimeze nabi, tugatangiza urufaya cyangwa se ibitero kagarara, ibitero karundura, ndetse ibitero bishobora no kuba ngo byabafasha kugaruza imijyi igiye itandukanye no kwambura M23 ibice byinshi. Muri iki gitondo nabyo turabigaruka, ariko turi buze kugaruka ku nama rukokoma yateguwe igomba gukorwa na M23 ikitaraganya, nyuma yuko ibi byose maze iminsi biri kuba ndetse no kugenda bivuguruzanya. Hateguwe inama turaza kugenda tugarukaho. Ndabona kubanga bw'ibyo dusaba ko tubanza gutumikira badutumye tukagaruka n'amakuru yacu mu buryo burambuye.
Bakozi ba Prime Health Infinity mwiyemeje kugira ubuzima bwiza mwagaranye ibikorwa byacu byo kubafasha kubungabunga amagara. Ni Damas Mico Myiza, ndamenyesha abantu bari muri Amerika twari dufite impungenge zigendanye n'imbogamizi z'imisoro no kudakora ku iposta. Ubu rero byarakemutse, nicyo nashaka kubabwira. Habagaho ubutinde bw'imiti, ubu byarakemutse, izajya bageraho igihe rwose. Ikindi n'ibiciro byaragabanyutse. Rero nkabamenyesha ko bwa burwayi bw'imyororokere ku bagabo n'abagore, kutabyara, ibijyanye n'akabariro kabivuge gutyo, diabete, umuvuduko w'amaraso, indwara nka amibe, indwara hemorrhoide cyangwa igifu n'izindi n'iz'ubuhumekero n'umwijima, ntimwongera kugira imbogamizi zo kwangizwa n'indwara nk'izo ngizo kuko bigiye koroha. Abandi namwe muri mu Rwanda dukora Kimironko inyuma y'isoko ku muhanda 12, uhagaze aho abamotari bahagarara buri kure aho dukorera rwose ureba ku muhanda 12. Igisenyi iri ku muhanda w'amadepo, naho ngaho mu mujyi wa Goma ni hafi na Rond-Point Siniers. Yes, bakunzi rero bacu, bakunze Jeune Official, mudukurikiye muri hirya no hino ku isi, waba udukurikiye uri ku mugabane wa Afrika mu bihugu bigiye bitandukanye, ngo hayi kaze. Nanizera kandi ko icyumweru kiri buze kukugendekera neza. Hari abadukurikiye muri hano mu Rwanda, abari muri hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bice bigiye bitandukanye, byaba ari bigenzurwa na AFC ndetse n'ibigenzurwa na Kinshasa. Mwese ndabibona ko mudukurikiye muri benshi cyane, tubateye yambo. Abarundi mumeze mute? Namwe ndababona rwose, nubwo nta comment yewe mwandika ngo mugere ibyo mutangaza benshi muri mwe, ariko ntibikwiye ko mbona ko mudukurikiye hari ahantu rwose mba mbirebera cyangwa se mba mbibonera haba haragenwe, kuko abantu mwese mudukurikira tuba tubonaho mudukurikira muherere. Abarundi rero namwe ndabibona ko mudukurikira, tunarabakunda cyane ko indimi zacu, rwa rurimi rwacu, ururimi rwanyu byose birahuje rwose, kugira ngo donc ibijyanye na communication ni très bien, ni gatanu kuri kagenzi kako. No mpamvu mwarahisemo mukavuti muti uyu mutaramo ababikurikirana cyane, reka tumwagirize rwose cyangwa se tujye tumufollowinga tumukurikira. So namwe rero ndabasuje, mbahaye ikaze. Abari muri Kenya, bari mu gihugu cya Uganda, ndabizi namwe mugerageza kubyumvamo kidogo. Hakaba hariyo rwose n'abanyarwanda benshi n'abarundi mwaragiye rwose kwipagasiriza muba mudukurikiye, namwe mbahaye ikaze, mutwumva neza cyane. Hanyuma abari muri Tanzania, mwe ubanza mukoresha ikintu bita translator rwose, kuko biragoye cyane, ariko ndabibona muba munadukurikiye muturyamyeho. N'abandi muri mu bihugu bigiye bitandukanye muri Afrika, mwese mbahaye ikaze. Hanyuma abari ku mugabane w'Uburayi, mu bihugu nk'Ububirigi, abari mu Bufaransa, abari muri ni henshi cyane, mu Bwongereza, abari muri za Norvege, abari muri za Finland, mwese namwe mbahaye ikaze. Uyu munsi rwose munyemerere manze mbahaye ikaze, dore hari amaze igihe kirekire ntabahaye ikaze. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, namwe mbahaye ikaze nyaboneka, ubwo birumvikana ku mugabane wa Amerika. Abari muri ku mugabane wa Aziya, namwe ndabizi ko muturyamyeho muri benshi cyane, namwe mbahaye ikaze. So munyemerere rero, mbere ko twinjira amakuru yacu mu buryo burambuye, ni munyemerere banze mukore kuri like rwose, murayikinge, mukore like kuri iki kiganiro, mutumbagize, mushyire hejuru mu bicu, abandi munasharinge cyangwa se musangize abandi iyi nkuru, kugira ngo dukomeze kugenda twagura umuyoboro. Ndagira ngo mbibutse ko utarasubscribinzeho ni kwa kundi ujye ubona nyine ukabona amakuru yamaze kuba umuranzi. Niyo mpamvu muzumva buri gihe umuntu wese ukora inkuru azinyujije kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube cyangwa se n'indi mirongo nkoranyambaga idasaba frequency, uzumva gusaba ikintu bita follow cyangwa se kumufollowinga. Kuri YouTube rero twe tuvuga ko ari gusubscribinga, kuko icyo gihe ubaye donc ni nko kwiyandikisha, kugira ngo buri ko inkuru ihageze uzajye uyibona mu bimbere, bice ukubiri kubona inkuru yamaze kuba umuranzi, cyangwa se bigusabye kujya muri searching kubanza gushakisha inkuru. So niko rero bimeze, niyo mpamvu tuba tubashishikariza kugira ngo mubikore. Reka sasa tutegutinda muri byinshi, twinjire mu makuru yacu yo muri iki kiganiro, cyangwa se twinjire mu kiganiro cyacu, makuru yacu muri iki gitondo. Ariko noneho by'umwihariko ni munyemerere aya makuru tuyahere ku byiriwe biba ku munsi w'ejo, mbere ko tuza kuri uyu munsi, kuko nabwo ibintu biramutse bimeze nabi cyane. Ndagira ngo mbabwire ko turaza kujya no kuri front line, ubwo birumvikana ni ku mirongo y'urugamba, naho tukareba uko ibintu bimeze. Namakuru tugiye guhera ku byatangajwe ku munsi w'ejo.
ngira ngo amatangazo murimo kugenda muyabona ku marizo sosiyo arimo gutambuka arimo gucicikana agaragaza ibyatangajwe na AFC Muvetura ku munsi w'ejo. Iyo mvuze ibyatangajwe na AFC Muvetura akenshi abenshi muhita mwumva ko ari ibyatangajwe na Lawrence Kanyuka, ariko hari n'ibyari byatangajwe na Katembo, ni meya w'uyu mujyi wa Goma. Mu munsi w'ejo twanabigarutseho turi mu bimbere rwose, aho yagaragazaga ko yarimo kugenda agarura agatima mu mpembero mu baturage benshi bumvaga ko M23 igomba gusubira inyuma ikagera kure, bigendanye nuko n'ubundi Wazalendo babivugaga ko urugamba Trump amaze kugenda arurangiza, igisigaye ari uko ngo bagomba rwose ngo kugira gutya, ahubwo ngo bagatangira kujya mu bice byinshi cyane. So hanyuma we yari yababwiye ati turimo turava mu bice bimwe na bimwe dusigamo ibirometero 30 kandi na Kinshasa bagomba kuva aho bari bagasiga ibirometero 30 hakaba zone tampe, donc ibirometero 60 hagati yabo bombi bikabiri zone netre, biri nta muntu numwe ubirimo keretse ingabo za MONUSCO. So hanyuma rero ibi byaje kunyomozwa cyangwa se bisa n'ibyaje konge abaturage basaga no batangiye gusubiza agatima mu mpembero, kuko yaravuga ati nta bindi bice turi buze kuvamo. Ariko noneho Lawrence Kanyuka ageze nyuma rwose mu masaha ashize arongera ashyira hanze ikintu bita umuceri cyangwa se amena hasi icyitwa ipirawu, agaruka avuga andi magambo akomeye cyane. Amwe mu magambo rero twavuga ngo akomeye cyane Lawrence Kanyuka yasohoye yatangaje, we yavugaga ko batari kuva mu bice batari kugenda babivamo, ahubwo avuga ko impamvu ari bari kugurana ingabo, bari gukora icyo bita ngo ni kubadirisha cyangwa se gusimbuza ingabo, nko kuba waruri nkanga muri studio wenda uri kuhakora, ariko bigendanye nuko wenda hamaze igihe kirekire, nicyo bishatse kuvuga kubadirisha, nkaba nakohereza izindi ngabo ziza kugusimbura aho hantu, we ukaba wahava ukajya handi, wenda niba ari n'ahantu ho kuruhuka ukaba waruhuka. So rero ubwo nicyo kintu basa no bagendaga bagaragaza ko M23 barimo gukora, ariko none bibita byongera gusa n'ibisubiza abaturage mu rungabangabo, kuko urumva byari bihabanye cyane. Ibice bari kubivamo ku ruhande rwa M23 ndetse Wazalendo zigahita zibyokipa. Ibi rero wabireba ukabura aho bitandukaniye n'ibyo AFC Muvetura cyangwa se n'ibyo Kanyuka yaramaze gutangaza. So ibi rero byahise byongera gushyira abaturage mu bwoba, batangira kwibaza ese niki kiri buze kubaho, niki AFC Muvetura kugenda bakora. Ariko noneho ndagira ngo nkumenyeshe ko wenda nyuma yuko mbere yuko twinjira mu nkuru nyinshi zigiye zitandukanye, amakuru ngufitiye muri iki gitondo nuko hamaze gutegurwa inama karahabutaka ku ruhande rwa AFC M23. Ku murongo wa telefone rero ibintu ntago ndibuze gukomeza kubijyamo njyenyine, mugenzi wacu Vincent yamaze kubagera ku murongo wa telefone kugira ngo twinjirane muri izi nkuru, kuko murumva ko ni inkuru zikomeye cyane. Waramutse neza Vincent? Waramutse neza Fighter. Urakomeye? Ndakomeye ndaho. Icyumweru urimo uragifiringa neza nta kibazo? Ndaho ndacyumva kimeze neza. Turitsa rero gerageza ushirijwe hejuru sasa noneho kuri wa mutontomo nk'uw'intare, ubundi sasa dukomeze duhite tumanuka n'amakuru yo muri iki gitondo. Vise tugaruke, ndagira ngo amakuru yacu nasagana n'ubundi nyageze ku matangazo, ku byiriwe bitangazwa ku munsi w'ejo n'aba bari muri rihuriro rya Alliance Fleuve Congo cyangwa se AFC Muvetura, ariko ubona ko ibyo barimo gutangaza ku ruhande rumwe bisa naho batari kugenda bahuza hamwe na hamwe. Navuga nk'ibyatangajwe na meya w'uyu mujyi wa Goma, tukagaruka no ku byatangajwe na Lawrence Kanyuka, bisa naho byari bisa no bihabanye, ariko wagera ku byatangajwe na guverineri ugasanga naho n'indi verisiyo ukwayo. Ndagira ngo wenda mbere ko tubisesengura cyangwa se tubyinjiramo neza cyane mu buryo butandukanye, tubanze tugeze ku byatangajwe ku badukurikiye, tubibagezeho uko ku mpande zose bagiye babitangaza. Urumva meya w'umujyi wa Goma Julien Ndariye yatangaje yuko AFC M23 ivuye mu bice yakontroraga bya Rubero n'ibira mu birometero 30.
avuga yuko bavuye mu buryo bwo kubahiriza ibyo bagiye biyemeza muri mwabiriya biganiro bya Doha ndetse n'andi masezerano atandukanye agamije gushakira ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo igisubizo. Yego, avuga yuko bagiye bavamo ariko wasarenda ko n'izijyamo zikabataka ko bazirwanaho kandi bakarwana ku baturage. Ati rero baturage muhumure turi hafi yanyu. Urumva icyo yavuze ni icyari cyagigaragazwa n'abaturage yuko ibice byinshi babivuyemo. Ibyo birangiye guverineri wa Nord Kivu Bahati Mutange Eraste yego, atangaza yuko batavuye mu ibyo bice ahubwo ari uguhinduranya ingabo nk'uko n'ubundi bisanzwe bikorwa n'igisirikare cya AFCM 23. avuga yuko ariko atari kure, aho bari guhinduranya ingabo ko atari kure ko bashobora kongera gutabara abaturage ko bagerayo mu gahe gato cyane. Urumva yataga amarenga yuko n'ubundi bahavuye, ajya guhuza na meya w'umujyi wa Goma ariko akongera agatandukanira nawe ko atemera ko bavuye mu ibyo bice, we ko avuga ko bagiye bari guhinduranya ingabo, bikarangira mu by'ukuri atavuze yuko hari izindi boherejeyo. Nacyo kumva yuko harimo gutandukana mu mvugo. Yego, ariko hari ibyo abaturage batangaza ugasanga bo bagaragaza yuko AFCM 23 yamaze kuhava ko yabatereranye. Lawrence Kanyuka ari uvugira AFCM 23 mu rwego rwa politike. Ariko buri rimwe na rimwe ubona ko bifatikanya n'ibya gisirikare kubera ko uwari ushinzwe ibya gisirikare yamaze kwitwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. yego, ubona yuko nawe yagarutse ashyigikira ibyatangajwe na guverineri wa Nord Kivu Bahati Mutange Eraste. avuga yuko ibyo bakoze bamenyesha urwego mpuzamahanga, bamenyesha abaturage ko bakwiye gutuza, ko ari uguhinduranya abasirikare mu buryo busanzwe. yego, yemeza yuko n'ubundi bari gukurikiza amasezerano ya Doha ndetse n'andi agiye atandukanye. avuga yuko kandi ikibaho cyaturuka ntabwo ko ataba kure, isaha ku isaha bajya kuzimya umuriro bahereye aho ukomoka, kandi ko bazagumya kurinda abaturage nk'uko yabitangaje. ubona ko harimo amatangazo agiye atandukanye ariko ashingiye ku gitutu cy'abaturage. abaturage barabwira bati barimo muraduhemukira, murava mu bice twashoyemo imari kandi mudukanguriye yuko hari umutekano, mwarangiza mukagenda wazarino zikadusangamo. ati murimo muraduhemukira mugafata ibice mukabivamo, bikarangira wazarino zongeye kutugirira nabi, ikabereka abaturage bakabereka yuko ibyo bakoze batakwiye kuba babikora. ariko nabo bagasura amatangazo ubona agenda avuguruzanya kandi arimo kwerekana yuko batakoze ibyo bikorwa byo kuva mu bice, kandi abari kuri tele bagaragaza yuko bavuye mu bice. Vise ubwo kuba nanone ibingibi bikomeje kugenda biba iki gitutu cyaba ko kari igitutu cy'abaturage, kuko urabona basa naho buri wese ari gutangaza, ariko ukabona ko ibyo batangaza ntabwo ari ibintu bari kuba bahuriyeho. Ibi byaba biri guterwa n'iki gitutu cyangwa haba harimo kuba batari ku cyangwa se wenda hari buri wese ari kubitangaza uko abyishakiye hatabayeho communication? urabibona ute gutangaza amatangazo bose bari bamwe mu bayobozi ba AFCM 23 ariko bagatangaza amagambo nk'aya ngaya atandukanye? Ese ntibinashira abaturage nanone mu kintu gisa n'ubwoba bukomeye cyane, mu gihe abaturage basaga wenda naho batangiye gusa no basubiza agatima mu mpembero? Icyo ni icya kabiri. Turumva harimo ibibazo byinshi hano muri communication AFCM 23. niba guverineri azinduka agatanga itangazo, meya akavuga ibye, umuvugizi wa AFC akavuga ibye, bigasaba yuko umuvugizi wa AFC ku rwego rwa politiki aza kubivuguruza. urumva ni ikibazo cy'imikoranire ubwabo itanoze, harimo miscommunication. Yego, kubera yuko mu gihe nk'iki ngiki cya tension diplomatique, cya tension iri mu baturage, kubera ko AFC igaragara yuko iri kuva mu bice bitandukanye kandi bagahura n'ibibazo, yaba ari Minembwe bakicwa, yaba ari za Uvira bakicwa, yaba ari za Kitese bakicwa, na Rubero ndetse n'ibindi bice, kandi ukabona no mu mujyi no hakirimo tension. kuba rero batahuza bavuge bati umuntu wemerewe kuba avuga ijambo ryerekeranye n'ibikorwa biri kuba ni umuvugizi nk'uko twabyemeje,
ariko umuvugizi akavuga ibye, guverineri akavuga ibye, ndetse na meya akavuga ibye, bigatanga imbaraga zo kuza kubivuguruza. Ni ikibazo cya miscommunication icyo ngicyo cyo, kandi gikomeye batabikontorore neza bishobora guteza intugunda muri rubanda. Iterekanye rero no kuza kubivuguruza nyine ni igitutu cy'abaturage. Urumva niba ari umuturage wanditse ibaruwa ndende babwira yuko ibyo bakoze batakwiye kubikora ari ukubagambanira, abacuruzi nabo bakabagaragaza ko batazongera gushora imari zabo mu bice bitandukanye kubera yuko harimo babatenguha. Iyo ni igitutu gituma baza gutanga amatangazo akonteredizanya bashaka kugaragaza yuko batavuye muri ibyo bice kandi bagihari. Ikindi urumva niba kominote mpuzamahanga ikomeza kubashyiraho igitutu ati muve muri ibi bice, nacyo ni igitutu kindi bakabura aho bahagarara. Ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo ubona ko gikomeye cyane. Turaza kugenda tureba nanone ikiri buze gutangazwa mu yandi masaha ari imbere ku bigendanye n'ibi byose biri kugenda biba. Hanyuma Vice, tugarutse mu yandi makuru tukareba n'ubundi hari amakuru mu kanya nabonye rwose usa naho wamaze kugenda unapudetinga ugaragaza ko Kivu y'Amajyepfo, muri Kivu y'Amajyepfo umujyi wa Uvira FCM Vitura ngo baba bafitemo inama. Bimeze bite iby'inama yabaye cyangwa Sorry? Uravuga umujyi we? Ndavuga Bukavu, ndavuga umujyi wa Bukavu. Nabonye niba ariho wavuze, niba nibuka neza, nabonye uvuga ko niba inama bayikoze, niba bari buze kuyikora, nabonye uvuga ko ngo baba bari bakoze inama biga ku bijyanye n'ingo n'iki ngo n'iterambere n'iki byose. Bimeze bite iby'iyo nama nabonye usa n'uwashyize kuri platform zawe? Inama yabaye ejo mu gitondo bavuga ku byerekeranye no kuva mu gace ka Minova. Urumva ni inama bakoze cyane cyane ko hari ibibazo byari bigiye biri mwa kino gice cya Kivu y'Amajyepfo bitandukanye. Yego. Inama yari ifite ingingo nyinshi, yari ifite ingingo yo kwiga ku bumwe n'ubwiyunge hagati y'Abanyekongo bari mwa kiriya gice cya Sud Kivu, cyane ko bagiye bagirana ibibazo mu bihe bitandukanye. Bagiye biga ku bintu bitandukanye cyane, ndetse no kwiga uburyo bava mu gace ka Minova. Bakaba bararangije inama bahita banemeza ko bava mu gace ka Minova, bakaba baraye bavuye nyuma y'iyo nama. Ubwo ngo bavuye muri Minova bamaze kubijyaho inama, noneho byo ntabwo ari ibintu byabaye nk'ibitungura abantu. Ni abanyepolitiki ariko n'abasirikare, abaturage bo nta nama bigeze bagishwa. Nibo bakoze iyo nama noneho banzura ko bava muri Minova ubu bamaze kuyivamo. Kuva muri Minova Vincent ntabwo biri buze gushyira ikibazo, ntabwo biri buze kuba ikibazo kukugarizwa k'uyu mujyi wa Goma ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye, kuko nuza kureba Minova ni ahantu navangwa hari strategique, ni ahantu hafunga igihe wazarendo babagezemo bashobora guhita bakatinga inzira zihuza Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo Purito, kandi bikaba n'intandaro gutuma uyu mujyi wa Goma wugarizwa, kuko urabizi ko ibitero byinshi ndagira ngo nibutse n'abantu y'umuve turi kigera hano muri Minova ni nabwo yahise itangira kwegera uburyo ki bwo guhita ifata umujyi wa Goma. Ese kuba bavuyemo igihe hageramo Wazarendo na Kinshasa, nahoze numva bavuga ko baba bari gutegura ingabo zo gutangira kuza muri ibi bice ku ruhande rwa Kinshasa, ntago biza gushyira akaga muri izi ngabo muri izi ngabo ziri ahangaha muri ubu burasi donc mu mujyi wa Goma? Urebye Minova ntabwo ikiri point strategique kubera yuko AFCM 23 n'ubundi iri mu bice byose biyigose. Uvuye Minova ujya Sake hari ibirometero 43, wava Minova ujya mu mujyi wa Goma hari ibirometero 35, waturi mu mujyi mu mujyi wa Bukavu hari mu birometero 100. Ibyo wabireba rero ukareba ukuntu abasirikare ba AFCM 23 bari hejuru mu misozi itandukanye igose Minova. Ntabwo ari point strategique ku buryo Wazarendo yanajyamo n'uburyo bwo kwiyahura, kuko ntacyo yamara keretse kuba bashirira mu Kivu gusa igihe baramuka bashatse kwataka AFCM 23. Ubona rero M23 yo irahasiga gusa kubera ko irimo igaragaza yuko iri kubahiriza inshingano zayo, kuko yo ibitangaza. Ariko mu buryo buri strategique ntabwo Minova Wazarendo igiyemo yahungabanya umutekano wa Goma, cyane ko ibindi bice byose bihagose
birimo ASM 23. Urareba aho bita Keshero M23 irahari, aho bita Zanumbi irahari, Sake irahari. Ibyo byose ukabona rero ko wajyamo n'ubundi yaba arimo nko kujyahura. Ubwo reka dukomeze n'andi makuru tuve hano. Rero nanone haravugwa andi makuru akomeye cyane. Aya makuru rero nta kindi arimo kugenda atangaza, ni amakuru ava ko ngo haba ngo hari agace ngo muri Congo Centrale ngo abagororwa bashatse gucika gereza bafatwa batarabigeraho. Bimeze bite ibyabo bashatse gucika gereza, Vincent? Nibyo, n'abagororwa muri Congo Centrale bashatse gutoroka gereza ejo kuwa gatandatu washize, ariko baza gufatwa n'abacungagereza nyine mu gihe babigerezaga ni kuri gereza yaho bita Mbanza Ngungu, iri mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bakaba baraje gufatwa rero nyuma y'uko bashatse kubigerageza ariko bikanga, ariko hakaba hari n'ipfu nyinshi ziterwa na korera ndetse n'izindi ndwara zitandukanye. Bikaba ko byarabateraga kuba batoroka bavuga bati korera ikomeje kumara abantu, katwitorokere nk'uko byanatangajwe n'umwe mu bayobozi ba kano gace ka Mbanza nk'ubwo bita Salomon Mudekoko. Avuga yuko rero bagerageje gutoroka ariko ntibyabahira kuko inzego z'umutekano zahise zihagoboka zirabafata. Ni inkuru rero twavuga rwose nziza cyane rwose ku bacunga gereza baho hantu. Tugarutse no mu yandi makuru, Fise, hari amakuru avuga ko hano muri Fizi ngo wazarendo zigera kuri 7 zishwe na Twirwaneho. Byagenze bite kugira ngo izi wazarendo zisange ziriguye mu maboko ya Twirwaneho? Ni intambara imaze iminsi n'ubundi hano muri Fizi ishyamiranyije ASM 23 Twirwaneho n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Rero ejo n'ubundi igihe bataka wazarendo yatakaga Twirwaneho mu bice bitandukanye, ni wazarendo yobowe n'uwo bita Generali Mayere. Bagerageje kwataka Twirwaneho rero guhera ku wa gatanu tariki 20 z'ukwezi kwa gatatu 2026 kugera ejo ku wa gatandatu. Bagerageje rero gutangira kwataka Twirwaneho mu mudugudu bita Rufunda, ahari muri sekiteri ya Tanganyika no muri teritwari ya Fizi. Batangira no kwiba icyo gihe. Kurangira rero bamwe mu wazarendo bayobowe n'uyu Generali Mayere 7 basize ubuzima, ariko izi nka 14 zaribwe nk'uko byanagaragajwe n'abanyamurenge batuye muri bino bice. Dukomeze rero n'andi makuru, tugaruke hano ngo ni ibiganiro bya ASM23 na guverinoma ya RDC byamaze kwimurirwa ahantu bita mu Busuwisi. Bihagaze bite iby'ibiganiro kubera iki byimuriwe mu Busuwisi, Vincent? Kayikwama araherutse gutangaza yuko impamvu ibiganiro bya Doha bitakiba ari uko hari intambara iri kubera mu Henoriya, uretse mu bwo hagati aravuga ati ino ntambara yatumye tutabasha gusubira mu biganiro na ASM 23. Ubwo rero byimuriwe mu Busuwisi, intumwa za ASM 23 n'iza Kinshasa ku itariki 14 na 15 zahurira mu Busuwisi nk'uko amakuru mfite abivuga. Ubu niyo bagiye gutangira kongera kuganirira. Bagiye guhurira ariko ntibyari byemezwa neza niba bazahita bakomeza ibiganiro cyangwa bizaguma muri Afurika nk'uko byari byateganyijwe. Utegereje ko icyemezo kizava mu Busuwisi kuri 14 na 15. Yes, Vincent Masisi, rero inkwangu yongeye gukora amahano, yongeye gukora ishano. Masisi mu kirombe cya Rubaya nyine n'ubundi nkangu ni nk'icyiciro twavuga cya gatatu cyangwa cya kane, yongeye ku baturage yica abaturage 9, 12 barakomereka ku buryo bukomeye. Amakuru twabonye avuga yuko iyi nkangu yabaye ku wa gatanu nyine n'ubundi mu gice bita Gasasa. Kuko n'ubundi hano za Rubaya ni ibirombe bitandukanye birimo akano gace ka Rubaya bagenda bacukuramo. Abaturage bakomeje kugira impungenge za bino birombe bicukurwa mu gihe bitandukanye, ukabona ko ku baturage mu bihe byinshi iyo none kiguye ejo ntabwo bwira kitaguye. Abaturage bakagaragaza yuko rero ari ugucukura nabi amabuye mu buryo butagezweho bituma icyo kirombe gikomeza kugwa. Bagasaba ASM 23 yuko yagira icyo ikora kugira ngo itange inama nk'uko n'ubundi
umuvugizi wabo Dr Oscar Wenda yavuze ko bazabaho inama y'uburyo bacukura ariko ko abaturage bakagaragaza yuko ASM 23 igenda itinda gutanga inama yuko byacukurwa, bamwe bakanasaba yuko byaba binahagaritswe mu gihe batari babona uburyo bufatika bwo gucukura n'amabuye ariko mu buryo budatwara ubuzima bw'abaturage. Vise wanyemera rero tukaguha umwanya ukatugezaho n'izindi update wategura abakunze Jeune Official mbere yuko tukurekura rwose natwe tukakomeza ugashaka andi makuru natwe tukajya mu yindi mirimo, dore ko tukajyana ko mu yandi makuru, dore ko hari n'andi makuru menshi cyane atugezeho nonaha ya update. Vise tuguhaye umwanya utugezeho uko ibindi bintu byifashe cyangwa se izindi update wategura abakunzi bacu. Kamere nda kuri Amerika na Uganda, urabizi ko General Muhoozi yaratangaje ko yifuza kohereza ingabo za Uganda muri Iran kurwanayo. Amerika na Israel banze n'ubufasha bwa General Muhoozi ko kohereza ingabo ze muri intambara. Banamusuzuguye. Amakuru avuga ko Donald Trump yasubije mu buryo bukomeye agaragaza ko batifuza ingabo zidafite ubunararibonye kwinjira mu ntambara ikomeje. Anasaba abasirikare ba Uganda kwitandukanya n'uyu muyobozi wabo. Yanashimangiye ko iyo ari intambara yo ku rwego rwo hejuru atari yabana nk'uko yabivuze. Bakaba bati bishobora guteza impaka zikomeye ku ruhare rw'ibihugu bito mu ntambara mpuzamahanga, ariko abandi bakagaragaza yuko mu buzima bwe yari yipashije muremure atari ku rwego rwo kurwana ino ntambara, ko ari intambara y'ikoranabuhanga. Urumva Trump rero utari iminwa yahise amugaragaza yuko ari umwana, ko ari intambara itarwanwa n'abana. Asaba n'igisirikare cya Uganda kwitandukanya na Muhoozi ku magambo aba yagiye agaragaza adashobora kugira icyo atanga. Izindi miliyoni z'abanyamerika zasohotse mu ngo zabo biroha mu mihanda mu myigaragambyo yiswe Nothingi, babagana perezida wa Donald Trump n'uruhare rwa Amerika mu ntambara. Bakaba bafite imyigaragambyo isanzwe ari ikimenyetso cy'ihinduka rikomeye mu mitekerereze y'abaturage. Ati ibyo Trump yadushyiramo ntabwo tubyifuza, turifuza ko haba ari intambara. Mu gihe Trump yateguye ibitero kuri Cuba, Trump akavuga ati ngiye kugaba igitero gikomeye cya gisirikare kuri Cuba. Ibi yabitangaje mu nama yiswe Saudi Investment Conference, ariko ntiyasobanura byinshi kuri iki gitero. Trump aravuga ati mwese igisirikare gikomeye ndavuga nti ngombwa kugikoresha, ariko rimwe na rimwe ugomba kuba kugikoresha kandi kuvamyo ikurikira. Ati ariko mwizere no kuri ni kuba ndabizeza ariko nshobora kubikora vuba ngaha, nuko bavuga bati nahereye kuri Venezuela. Ati ariko namwe mu gihe mwakomeza kwitwara nabi n'abagabo b'igitero. Drone Iran yohereje drone zikomeye muri Kuwait, yohereje drone ku bikorwa by'amavuta y'indege biri muri Kuwait, ndetse ubona yuko yanarasa indege za Amerika zari ziri ku kibuga cy'indege muri Arabia Saudite. Ariko Amerika na Israel nabyo byarashe kuri kaminuza y'imiyoborere iri muri Iran, ndetse barasa n'imiyoboro y'amazi n'ibikorwa amavuta n'ibindi bice bikomeye muri Iran. Ubona ko intambara igenda ifata intera ku buryo bukomeye ugereranyije n'ibindi bihe bitambutse. Ibihugu byo mu karere ka Gulf nabo bivuga ko byakoze ibishoboka byose ngo byivanga mu ntambara. Bati nta kirere twatanze, nta n'ingabo z'amahanga bakiriye, atari ku Iran ikomeje kutugabaho ibitero. Ubu rero abayobozi b'ibihugu batangiye kuvuga ko bagiye kwiga ku ngingo ya 51 y'amasezerano ya UN ivuga yuko buri gihugu gicotoye gifite uburenganzira bwo kwitabara. Ubu rero ushobora kubona na bino bihugu biza kujyamo, ariko abantu bakagaragaza yuko ibihugu n'ubwo bivuga ko bitagiye muri ntambara, mu bihe bimwe bigaragara yuko byayigiyemo kubera ko bifite ibirindiro bya gisirikare ya mbere by'igisirikare cya Amerika biri mwa bino bice byabo. Ntabwo ushobora twazakomeza kuri ano makuru. Surakoze cyane Vincent. Yes, bakunze Jeune Official rero reka dukomereze amakuru yacu kuri iyi nama ikomeye cyane yateganyijwe kuza kuba kuri uyu munsi ya ASM 23. Iyi nama rero ikaba igiye kuba, inama igiye kuba nyuma yuko ubona hasa naho rwose alala
iyi nama igiye kuba nyuma y'uko habaye icyitwa gusa naho batari kubyumvikanaho kimwe. Aha ndavuga rero ibyo abatari kugira ibyo bumvikanaho kimwe ni abayobozi rero cyangwa se ni aya matangazo ya FCM Veturu, ubona ko nubwo batangaje ariko hari ibyo batari kugenda bumvikanaho, donc batari gusohora amatangazo avuga bimwe. Uyu munsi rero ngo biteganyijwe ko hari buze kuba inama rukokoma, inama yabo rwose ishobora kuza kuba igiye gutangira ndetse mu masaha make, saa 3 saa 4 gutyo. Iyi nama ikaba iri buze kubamo parti politique, abo ku ruhande rwa politique, ariko nanone kandi ku rundi ruhande hakaza kuba harimo no ku rwego rwa gisirikare, nabo baraza kuba bahari muri gahunda rero yo gushaka uburyo kibagiye kureba uburyo kibatengemezamo ibintu, baringanyiza ibintu bikagira umurongo, bikava hamwe bikajya ku rundi rwego, ndetse bakareba n'uburyo kibakomeza kugenda basenyera umugozi umwe. Ntihabeho umwe ngo atangaza iki undi nawe abe yatangaza iki. So nuko rero ibintu byifashe mu by'ukuri, kuko urumva ko amakuru yo akomeje kugenda aba menshi cyane. Dukomeje n'andi makuru rero, uwitwa Evariste Ndayishimiye nawe yakamejeje yasizoye, arimo arasaba witwa Facibeto ko ngo bakora ibishoboka byose nabo ngo bagafatiranya ASM Veturu muri iki gihe nyine cy'icyuho, cyangwa se muri iki gihe basa no donc barimo guhuzagurika ku bijyanye no kuvana ingabo mu bice bigiye bitandukanye. Noneho bo ngo bakabataka, bakabacanaho umuriro, bakabagaba ibitero bikomeye cyane, bitugomba gutuma n'ubundi bacanganyikirwa, bakabambura ibice birimo n'iyi mijyi igiye itandukanye. Namaze kumenya amakuru nkiri gukurikirana, ndaza kubagezaho mu masaha ari imbere. Namaze kubona byinshi birambuye kuri ayo makuru, kuko mu kanya gato menya amakuru ko ngo hari abasirikare cyangwa se ingabo nyinshi zigiye koherezwa n'ubundi muri ibi bice ku ruhande rwa Kinshasa, ndetse aba basirikare bagiye koherezwa nava ko Kinshasa isa naho rwose igiye kusa naho ihindura ibintu, kuko igiye gufata abasirikare bamwe bari hano za Kinshasa, nibo bagiye kwiyizira va kuri bya bindi twumvaga ngo hari abaturutse za Kisangani, hari abaturutse za Lubumbashi, wapi abangaba nabagiye guturuka hano za Kinshasa, nibo bagiye kwiyizira muri uru rugamba. Ariko ubona ko igihe koko byashoboka bakaza, rushobora kuza kubagora, kuko murabizi rwose nta guca ku ruhande, byagorana kurwanira ahantu batazi. Ndagira ngo umenyeshe ko kuva Kinshasa kugera ahangaha muri Kivu Amajyaruguru ni nko kuva mu gihugu, donc igihugu nabwo cyakuruza mu kindi. Si nkuko wava ngo mvuye muri Uganda nza mu Rwanda. Uganda wenda uturutse za Kampala birashoboka, ariko atari ngo uturutse hano za Gisoro za Henguhisuza hano mu Rwanda, reka da, kuko n'ikimenyimenyi buriya hano Igoma amasaha bagira, ukuntu ingengabihe yaho iteye iba itandukanye n'ingengabihe ya Kinshasa, kuko haba harimo nibura ngo difference y'isaha imwe yose. Urumva ko ni ahantu hanini cyane, ni ahantu kure cyane. Izi ngabo nazo zigiye kuza kurwana ahangaha, ariko hatabaho kubyorganiza neza zishobora kwisanga zimeze nk'iziri kurwana mu kindi gihugu kandi ziri mu gihugu cyabo. Ibyo rero ni amakuru dukomeje kugenda ducakira. Neva nawe harimo gutegura kohereza abandi basirikare benshi bakajya muri ibyo bice, bakazaba ariyo nabo. Mbona ko Angola nayo nuko nguko ibintu biri kugenda bibadirika rwose, biba bibi cyane. Turakomeza kugenda tubakurikira n'andi makuru menshi cyane. Mwe icyo musabwa nta kindi ni ukudukurikira, ni ukubana natwe, mukadukandira kuri subscribe, abatarabikora mukadufollowinga, kugira ngo buri ko dushyize inkuru namwe muzajye mu imbere mu kuzibona ku gihe. Abatarabikora rero mubikore, ababikoze ndabashimiye cyane, ariko mbasaba gukora like kuri iki kiganiro, mwese mugakora like ndetse mukanasharinga. Turabakunda cyane. Yari umuhungu wanyu Fighter ndetse na Vincent. Icyumweru gikomeze kubabera cyiza, tuze gusubira mu yandi masaha. Ciao.